Biriwe neza nshuti zacu ku Mutoni TV, turabakunda cyane. Ndashimira wakoze subscribe no kuri Imana igumugisha, hanyuma nawe utarabikora iki nicyo gihe, please please bikore. Tugiye kugaruka muri Congo, aho tariki 18 z'ukwezi kwa 12 2023, ubwo perezida wa Congo Felix Tshisekedi Tshilombo yiyamamarizaga ku butaka bwa Congo. Yemereye abaturage cyangwa se yasezeranyije abaturage ko agiye kuzasaba inteko ishingamategeko agatera u Rwanda, hanyuma agashoza intambara. Noneho akaba ari intambara ibaye ku mugaragaro ashaka gushoza mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse ngo akagarukira mu mujyi wa Kigali ngo niho azagera. Yavuze ko iyi ntambara azashoza ku Rwanda azagenda akagarukira i Kigali, aho azagenda akabaza ngo perezida w'u Rwanda akamubaza ibikorwa akorera Congo. Ubwo mu magambo yagize ati, nimuramuka mwongeye kungirira icyizere mukantora, hanyuma u Rwanda rugakomeza ibyifuzo byarwo mu burasirazuba bw'igihugu cyacu cya Congo. Ati, nzahuriza hamwe imitwe yombi mu nteko ishingamategeko yacu kugira ngo nemererwe kubatangizaho intambara. Ati kandi noneho nzigira i Kigali. Hanyuma aya magambo yavuze ngo yuko azashoza intambara ku Rwanda ndetse mpaka ageze i Kigali, yabivuze tariki 18 z'ukwezi kwa 12 2023, mu gace kitwa ahantu hitwa Saint Therese i Kinshasa, niho aya magambo yavugiye. Niko agace yari agezemo arimo kwiyamamaza, ubwo n'umunsi w'ejo kwa mbere. Ibingibi bakaba bivuze kubera ko M23 ndetse n'uyu mutwe Alliance de Fevre Congo bafashe igice kimwe cya Congo cyangwa se umudugudu umwe. Nyuma y'ibi rero nibwo Tshisekedi yagize gute yeruye ko azashoza intambara ku Rwanda ndetse mpaka ageze i Kigali, akajya kwibariza perezida w'u Rwanda. Tshisekedi ubushize yari yandikiye ibaruwa perezida w'u Rwanda ko amatora yiwe naramuka agenze neza azahuza ibihugu byombi ndetse akemera n'inzira ya Nairobi na Rwanda, ko ndetse akemera n'ibiganiro bya Felix Tshisekedi ndetse na M23. Urumva niwe ubwe byivugiye. Yaravuze ati, amatora yanjye yo kwiyamamaza kuri manda ya kabiri naramuka agenze neza, njyewe niyemeje ko, urumva, nzahuza ibihugu byombi ndetse ko nzemera n'inzira ya Nairobi na Rwanda, ndetse akemera no kugirana ibiganiro na M23. Iyi ni ibaruwa yandikiye nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda ko bamufasha amatora ye akagenda neza, azahuza ibihugu byombi, urumva. Hanyuma noneho nibakomeza bakamufasha nyine amatora akagenda neza, azemera akemera ko bazagirana ibiganiro Congo na M23 ko bazagirana ibiganiro. Urumva ko yari yabyemeye. Mu kwisubira kwe rero, aho yiyamamarizaga yavuze ko ubwe azasaba inteko ishingamategeko y'igihugu cyabo bagatera u Rwanda bagashoza intambara. Urumva ni ugushoza intambara noneho mu buryo bw'umugaragaro bagashoza intambara, noneho ngo akagarukira i Kigali. Ikindi kandi tubibutse ko Felix Tshisekedi perezida wa Congo akomeje gushyira hamwe n'abarwanya ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda. Murabizi ko yagiye mu mahanga kenshi mu bihugu bitandukanye agamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Muri uyu mwaka rero yagiye ahantu hatandukanye, yagiye ahantu henshi hatandukanye agamije gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda. Ndetse muri uyu mwaka rwose ni ibintu yagambiriye, ariko u Rwanda rutituri maso usijari. Aho yagiye rero harimo Kinshasa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu Bubiligi. Ubwo hose niko yagenda agashora y'umwuka mubi agamije guhirika ubutegetsi ndetse no guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Ikindi kiyongereyeho, nubwo avuga ibingibi byose, turabibutsa ko Felix Tshisekedi Tshilombo akomeje konsa, ni nko konsa FDLR, akomeje konsa abajenosideri FDLR hariya mu mashyamba ya Congo, akomeje kubagira nk'aho ari nk'intwari ze, kuko arabiyegereza cyane. Ni ukuvuga ngo arimo kusa nari kuba hano imbaraga nshyashya, ari kubaka bushyashya, kandi azi ko bateza umutekano muke mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Wowe ntago ariko abibona,
abajene jenosideri bari muri Congo muri cya gihugu cya Congo Felix Tshisekedi akomeje kubonsa akomeje kubashyira ku ibere kandi abizi neza ko bateza umutekano muke mu Rwanda uyu mugabo rero Tshisekedi cyangwa se perezida wa Congo akunda kurangwa no kuvuga cyane cyane u Rwanda igihugu cy'u Rwanda akavuga umukuru w'igihugu cy'u Rwanda iyo ari kwiyamamaza aya magambo ntiyakoresha kubera ko nta kindi kintu yigeze wenda akorera abanyagihugu bo muri Congo kugira ngo byibuze mutore bavuga bati wenda yatugejeje kuri ibi ibyo yakoze ibikorwa bye n'ibi birivugira rero biriya byo kugira ngo avuge u Rwanda ndetse avuge n'umukuru w'igihugu ni nk'iturufu yo kugira ngo yiyamamaze atorwe manda ya kabiri hanyuma ari imibare irerekana inshuro yagiye avuga ku bintu bitandukanye ku Rwanda ku mukuru w'igihugu ku bintu bijyanye n'amasezerano yagiye ahereza abanyekongo tugenda tureba imibare nyine yagiye abivuga mu buryo butandukanye kuba yaravuze ku Rwanda yavuze ku Rwanda inshuro 117 arimo kwiyamamaza mu kwiyamamaza kwe yavuze u Rwanda ijambo u Rwanda cyangwa se yarukoresheje u Rwanda ni inshuro 117 murumva ko ni inshuro nyinshi cyane mu buryo bwo kwiyamamaza rero urumva niba nta bindi bikorwa ntaki agomba gushaka iturufu mu turufu rero afite ni ukuvuga ngo akunda kwitwaza u Rwanda umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ni ibyo kubera ko nta bintu bishya yigeze ageza ku banyekongo nta bintu bishya ngo yigeze ageza ku baturage be Felix Tshisekedi yavuze inshuro yavuze umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame inshuro 85 guys murumva ko mu kwiyamamaza kwa Tshisekedi afite ikintu bakwita nk'iturufu arimo kugenda akoresha kubera ko azi neza ubwe ko nta kintu yigeze ageza ku banyekongo aya magambo ni aya Tshisekedi ariko u Rwanda n'abanyarwanda ibi ni ibyo umuntu agomba kwibaza niba kari agasuzuguro ka Felix Tshisekedi niba abanyarwanda bazakomeza kukihanganira niba perezida w'u Rwanda niba azakomeza kubyihanganira reka tubitege amaso ubwo tuzareba ikizavamo ibi ngibi mu kubivuga yabivuze nyuma y'uko yari yaranditse ibaruwa yari yandikiye umukuru w'igihugu cy'u Rwanda amubwira ko namufasha amatora akagenda neza azemera inzira ya Nairobi na Rwanda ndetse akemera ibiganiro hagati ye na M23 ndetse agahuza ibihugu byombi u Rwanda na Congo nubwo akagarura umubano hagati y'u Rwanda na Congo ndetse akemera ibiganiro bye bya Congo na M23 akongera noneho ngo kemera ya nama ya Kenya Nairobi na Rwanda murumva ko niko yari yamaze kwandika avuga ati niba mufasha amatora ye ya manda ya kabiri akagenda neza mu ibaruwa yari yanditse ati rwose ibi byose ndabyemeye bizaba none nyuma aravuze ati mu kwiyamamaza ko nyine ari yamamaje ati ngewe nzatera u Rwanda ndetse mpaka ngeze i Kigali njye kubaza perezida w'u Rwanda ibikorwa akorera muri Congo mu burasirazuba bwa Congo nguko ngayo nguko ibintu byafashwe nk'aho wagira ngo ni nk'inzozi uyu mu perezida akomeje kurota ariko rwose u Rwanda narwo rwamugaragarije ko ruri hafi cyane ibyo yakora byose bacanye ku maso ntago basinziriye ibikorwa cyangwa se amagambo ni ibintu rwose bari maso cyane kuko bamuri hafi cyane cyane ntabwo ku yindi ku buryo ntago nabari ibigwari turabizi neza ko abanyarwanda ntago ari ibigwari muri rusange rero biriya bintu ari kuvuga cyangwa se biriya bintu ari gukora ni ukuvuga ngo ni nk'aho ari n'ubushotoranyi ku Rwanda n'ubushotoranyi ku gihugu cy'u Rwanda n'ubushotoranyi kuri perezida w'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda muri rusange ariko kubera ko ni ugutegereza nyine tukareba ahubwo tukibaza tuti se u Rwanda muri rusange ruraza kwihanganira kari agasuzuguro kajejeta ka perezida Tshisekedi kirombo wo muri Congo ese abanyarwanda barakomeza kubyihanganira ni ukuvuga ngo turacyategereje ntabwo tuzi ngo harakurikiraho iki cyangwa se biragenda bite ubwo turakomeza dukurikirana amakuru agiye atandukanye murakoze cyane rero ku Mutoni TV ndabashimiye cyane ikindi dukora massage nimero zacu 078-17-08-12-6 muze tubiteho ubundi amavunane ashire
hanyuma musubire mu kazi mumeze neza, wirirwe n'akanyamuneza, wirirwe n'ufite imbaraga, wirirwe mbese umeze neza cyane muri rusange. Guys, ndabakunda cyane rero, ciao ciao.